akari gato murabona ko simu akundinda cyane basi ndamuhaye n'uzo usubira kugarukaho ndikodateka urabibona ubundi abyemeye mwumva rero merisikani gisaba ukura abakunzi banyu bose bakaza mukanezerwa mugafungurira hamwe abakunzi twabatumiye kandi nibo nyine bafite amayinvitasiyo yego twabahaye amayinvitasiyo nukuri hinjira nyine wifu isi utayifu ntiwinjire nibubabwa ko hari abantu mwabugije ko bushika mu isabukuru ryayo nta n'umwe yimiriwe n'ukuri iyu ni buje today tv tugedmofod tee tuashaa gushikana ibintu kure komuna nda ahantu hadasanzwe ahantu hari abera ibintu bidasanzwe ash kwibaza niha background yahantu i ni ahantu mu isite uyu munsi ndi mu isite tugadukorere subscribe ndakwibusukaotkorasbsribeanotifiation ikokwgirizaarona makora ri update ni simon pbendikamat kmwe na nyama ha oko bite vyirireroandabwira ahantu ndibasi muamenya ndahantu mumyiteguro y'urubanza ndi mwisitira igiye kubaturiza amakuru aya makuru adasanzwe kuri uyu munsi nk'uko mubibona ntibaze ko bamaze kubona abantu naje kuraba ni umugukomeye cyane uga mu burundu usanzwe ukenera filime na komedi ni rukundo tv burundu aho bari kubitegura guhimbaza aniveriseri ni ukuvuga isabukuru ry'umwaka bamaze bakora bakaba bafite na ra ya filime umwikomo bikaba biza kubera kuri niva bare aha gatoya tugenda

dana muri kumwitegura uri kuteka iki yee ntubona yuko ndimo ndagira ibitunguru ukiyumvise utibaza gufungura bihari yego cyane nintubibona ko bimeze neza ibintu abakuzi wa bjia today tv uh, iyu niumwe mu bakinnyi ba rukundo tv burundi uh, nk'uko mubibona ibintu bimeze neza vrem gusa rero uh, ntbibona uko uh, kugira ushikiho biza kubera ni invitasio sinzi batumiye bande sinzi vyasabiki uh, Arise aris hmm. nisawa <laughs> <laughs> wengaha jewe abakinnyi bamareresi turiruka ivyo bakora vyose umunsi wakoze utuntu tari twiza umenye yuko nzotubwira abapanizi baboidobiykunda kuryauna ca ari isi tubwire bipanze gutuno munsi gusa numvise ngo haza umuntu afite emvitasiyo kubera ko iyo emvitasiyo ntago yamuhari guhimbariza guhimbaza isabukuru abakunzi banyu bose bakaza mukanezerwa mugafungurira hamwe abakunzi twabatumiye kandi niba nyine bafite amayinvitasiyo yego twabahaye amayinvitasiyo n'ukuntu yihinjira nyine wifise utayifise ni winjira ko hari abantu mwabujije ko bushika mu isabukuru bwanyu nta n'umwe yimiriwe n'ukuri karibu bose barahabikaza niyo rubwira ngo nka imvitasiyo bakoze ibose abo twashikiriye twari abahaye abandi twari ababwiye kumwereka amadudu reka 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 tubwire neza hari abatashiye kure nka imvitasiyo bari bifuza kuza mu zabukuru twaranditse ku materefone ku ma fesibuke ku ma yutube twari urumva rero arahiye bategereza kuza bose Urasha. Nuko rasa iuko bimzes euziguteka iikintu uzigutekawavuga ati je kindagitese kweri bana aba ar amavutaek bishaza ndimo ndateka intuzenya nyine ibintu nyine ndimo ndateka sipageti dio ndateka amafiriti ndio ndateka nyiney iyo ose rikubitekauri ume nbonako ndimenbona turi baviri umuntuizzigteka aisa atki ndagara wkunagar aisa niumubi mugabb namukobwa aroba conyene ni Arisa, <Kukwone>

kuri utube baswi ya utube nigewe nshya ni mwebwe uburyo muza gukoresha mwarigiranije murabuturukanya cyangwa n'ibosi wanyu cyangwa n'abafanizi bayo niwe yashoboye kuvuga ati reka nda bakorera banabanjye umunsi mukuru tujye tunywe za zandomboro ya solakiri wanzenze baba soni ukuvuga ni muzengukuntu uzi gutamba mama we uno munsi imana ni ibiti bya ba baguzi ya bugeti ndetse ibi ni ndazakubereka byose nimba ari ugutambasa ntibibaza kumubereka ibyo avuze turareka aribyo urabona ko bitegura zari ibintu bimeze neza vuma urashaka gukoresha abakozi ariko kugira wiyumvire bakorere umunsi mukuru banezerereze ugasanga biragoye kandi aba ari uburyo bukewe wihariye ku bikorwa baba bakoze nizere rukundo utivi burundi bose waba hari ubahwe munezero gisite wakoze

negezwa kuza kuraba ndabe yuko vyukura abantu tutaza kwicwa n'inzara sibinyobwa kushonge gusa simoje ndabona shonge nimurabieo nene ako nyene maye gato akari gato murabona ko simu akundinda cyane basi ndamuhaye n'uzo asubira kugarukaho ndikodateka urabibona ubundi abyemeye mwumva rero merisikani tutaha tutaha mu rubanza nta ngemusubira kujya wowe ya iyo mu rubanza n'ibindi nko iyi ni ava man mwanya ubimana sima giratuma riri inyama zacu ehehe wowe ya konye konyine n'usubira kujya woh n'urujya muri kora seriva ni alise ni ndeza kuba ari kora seriva shansi alise afite umutima mwiza araza kumwe niba usubiriye kujya guhasi mu inyama yahegede kujya igiwe wowe yahaha ntibiheze gusa mwarakoze cyane abantu baraza kunezerwa baraza gufungura kandi bazaza bazako n'ibinyobwa biharahambonaimfunguouzuye rukundo tv umuntu wese afise inyota afise inzara karibu no kutu... munsi muri rukundo tv ni anniversaire rukundo tv yavutse vutse bushasha nomunsi nianiverseri kati... karib mwese gute kandi hinjira winjira kuri invitation kuremvitasuv utekuratubesha

yee aho ni sawa rero bakunze kujya tujya tv ndabashimiye cyane rwose bakurikiranye videwo ndabereka ukuntu urubanza rumeze kubera ariko bitegura nda ni umwisite witwa rero mwisite ni ngaha bakubwiye mu isiti zo kumve nk’aha gato rero ntibaza kubereka urubanza nashaka ndabereka imyiteguro y'urubanza uko imeze ndaza kubereka aho urubanza rubera aha ni ahantu hari kuba bashoboye kugutegurira ifungurwa uh, murakoze cyane menayimukigaa tu tv tugedeka move forward vyose birashoboka dukundi ivy'iwacu duteze imbere ivy'iwacu dushigikira ivy'iwacu chao